murakaza neza kuri buri munsi Imana yatwihereye. Jya kuri YouTube wandikemo ijambo buri munsi. Nugera kuri buri munsi iriho ikirango cya Bibiliya mu ishusho y'umutima, uhafungure ngwino wumve ukuntu Yesu agira neza. Niba ushaka kugumana natwe ku bushake bwawe, kanda ako kamenyetso k'umutuku subscribe ubundi winjire. Bityo ijambo ry'Imana rijye rikugeraho buri mugoroba, rigutegurira umunsi. Nimungane mwese abarushye n'abaremerewe. Yesu arifuza ko twamugana mu ijambo rye rya buri munsi, tugahora tumwumva akaturuhura. Namwe nimujye mu muzabibu wanjye, nzaba igihembo gikwiye. Bana b'Imana, nimwisubireho. Dore amasomo tugiye kuzirikanaho kuri iki cyumweru cya 16 bisanzwe, tariki 19 Nyakanga 2020. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ubuhanga, umutwe wa 12 umurongo wa 13 n'umurongo wa 16 kugeza ku wa 19. Zaburi ni ya 86. Isomo rya kabiri ni ryo mu Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 8 umurongo wa 26 kugeza ku wa 27. Ivanjili yanditswe na Matayo, umutwe wa 13 umurongo wa 24 kugeza ku wa 43. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abacira undi mugani ati, ingoma y'ijuru imeze nk'umuntu wabibye imbuto nziza mu murima we. Ariko igihe abantu basinziriye, umwanzi we araza abibura urumamfu hagati y'ingano, nuko arigendera. Ingano ziramera zimaze kugengarara, ubwo urumamfu narwo ruragaragara. Abagaragu basanga nyir'umurima baramubaza bati, shobuja, ntitwari twarabibye imbuto nziza mu murima wawe? Niki gituma harimo n'urumamfu? Arabasubiza ati, n'umwanzi wabigize. Abagaragu barongera bati, urashaka ko tujya kururandura? Ati, oya, muri uko gutoranya urumamfu mutavaho murandura n'ingano. Nimureke bikore byombi kugeza mu isarura. Igihe cy'isarura nzabwira abasaruzi nti, nimubanze mutoranye urumamfu, muruhambiremwe imiba, muyijugunye mu muriro, naho ingano muzihunike mu kigega cyanjye. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, amasomo y'iki cyumweru aratugaragariza impuhwe z'Imana. Mu ngingo remezo igira iti, abanyabyaha Imana igenda itwihanganira ngo twisubireho. Yesu mu gusobanura ingoma y'Imana yagiye akoresha ibigereranyo byinshi, harimo n'imigani. Uyu munsi aradushyira imbere imigani 3: imbuto nziza y'ingano, imbuto ya sinapisi n'umusemburo. Byose bishushanya imiterere y'ingoma y'ijuru, itangira buhoro buhoro rwihishwa, uko igenda ikura igatutumba, ntawe ubizi de façon cachée, igahura n'umwijima kugeza ubwo izigaragariza ku munsi w'urubanza rw'imperuka. Turaza rero kwibanda kuri iki kigereranyo cya mbere, imbuto nziza y'ingano. Turebe ubwihangane bw'Imana ikomeza kutugirira, kabone n'ubwo umwanzi aduhemukira. Turazirikana ku ngingo 3: imiterere y'ingano n'urumamfu. Ikibi gituruka he? Utuntu duto tubyara ikintu kinini. Ingingo ya mbere, imiterere y'ingano n'urumamfu. Muri iyi Ivanjili uyu mugani twawerekeza ku buzima bwacu bwa buri munsi, aho imbuto nziza y'ingano n'urumamfu twabiha ibisobanuro 3. Icya mbere, urubanza rw'imperuka, aho umwana w'Imana azagaruka guca urubanza, aho imbuto nziza z'ingano arizo ntungane zizahabwa igihembo cy'ijuru, naho urumamfu abanyabyaha abanze kwisubiraho bahabwa igihano, umuriro w'iteka kwa shitani. Nk'uko twabizirikanye mu isomo rya mbere bati, nta yindi Mana uretse wowe yakwita kuri bose ngo ugombe kuyereka ko waciye imanza zitari zo, kandi ngo nuko nguko wigishije intungane ko igomba kuba inshuti y'abantu, kandi watumye abana baba bakwizera kuko bashobora kwisubiraho bamaze kugucumuraho. Amen. Icya kabiri, iyi mbuto yabibwe igahura n'urumamfu yashushanya kiliziya ya Yesu hano ku isi, Sainte et Pécheresse, igizwe n'abantu b'abanyabyaha bicuza bakisubiraho, bakemera intege nke zabo. Nk'uko twabizirikanye mu isomo rya kabiri bati, bavandimwe, bityo ni nako Roho Mutagatifu atabara intege nke zacu, kuko tutazi icyo twasaba uko bikwiye, maze Roho ubwe akadutakambira mu miniho irenze imivugire. Naho abandi b'abanyabyaha bakomeza kunangira kugera mu isarura, aho isarura muri Bibiliya ari ikimenyetso cy'urubanza rw'imperuka. Iyi kiliziya rero cy'ikimenyetso cy'ingoma y'Imana hano ku isi, ntihwema guhura n'imivumba y'umwanzi, itotezwa, ubugizi bwa nabi,
imiyaga, imitingito, ibishuko n'imitego ya shitani. Ntabwo Imana rero ihita irimbura abagome n'abanyabyaha bayirimo, ahubwo irabategereza ngo bisubireho maze bakize. Igisobanuro cya gatatu ni umuntu ugizwe n'umubiri na roho. Umuntu ashobora kugira imbuto y'ibyiza n'ibibi muri we, akagira inema z'Imana n'ibyaha. Ngo wa mutima wacu ushobora kuvamo imigambi myiza n'imigambi mibisha. Ubwo se dukoze nabi Imana yahita iturimbura? Oya, itegereza ko wisubiraho, ukicuza, ugahinduka, ukareka ibyaha, ukayigororokera. Ntabwo Imana imeze nk'umugome wabona inzoka yizingiye ku gisabo igahita ibikubita byombi icyarimwe bigasandara. Imana ntirambirwa no kwihanganira umuntu. Ese mubyeyi, ukurikije aho ugeze ubu mu mikurire y'ingano n'urumamfu, icyiza n'ikibi muri wowe, Imana iramutse ije uyu munsi gusarura, wajya he? Wajya mu muriro cyangwa wajya mu ijuru? Ingingo ya kabiri ni cya kibazo kigira kiti, ikibi gituruka he? Iki kibazo kirakomeye. Nuko abagaragu basanga shebuja nyir'umurima, baramubaza bati, shobuja, ntitwari twarabibye imbuto nziza mu murima wawe? Niki gituma harimo n'urumamfu? Arabasubiza ati, n'umwanzi wabigize atyo. Ni koko bavandimwe, ibyo Imana yaremye byose byari byiza, ariko kugusinzira bavuze mu ivanjiri, gushushanya uburangare no gutaba amaso kwa muntu, nibyo bizana umwanzi. Mu isomo rya filozofiya mu gice cya metaphysique bati, le mal c'est la corruption du bien. Ikibi ubwacyo nticyabaho, ahubwo gifatira ku cyiza. Icyiza cyo cyari gisanzwe kiriho kikacyangiza, kikakimunga. Mbese cya cyiza kikaba cyagira ubushanguke, tout être porte à lui sa finitude. Icyaremwe cyose kigira ubushanguke, kuko muri cyo kifite mu iherezo, des fins, des limites. Hari ahantu hatatu y'ingenzi umwanzi cyangwa ikibi gituruka: ku isi, ku bantu no ku muntu bwe. Icya mbere, isi. Imiterere y'isi ubwayo nk'ikiremwa kirangira ishobora kuzana ibyago ku muntu. Imitingito y'isi, imiyaga, ibirunga, ibiza, byose bikaza byitura ku muntu, nta ruhare cyangwa ubushake yabigizemo. Aha kabiri, ku bandi bantu, ni ibyago bikorwa n'ubwiyemezi bw'abakomeye ba hano ku isi, bagakataza mu iterambere kandi ari iteranyuma, batakaza Imana, bagakora intwaro za kirimbuzi, gukora za virusi, za coronavirusi, ngo bigumure ku Mana. Mbese bavandimwe, Imana niyo yazanye coronavirusi? Oya, Imana ntabwo ari iteza ibyago. Imana imeze nk'umubyeyi ujya guhahira abana be, yagaruka igasanga bamwe bashomboje intambara, abakomeye bakomerekeje abanyantege nke, bakanabica yewe. Noneho Imana yo nk'umubyeyi ikagaruka ihosha, itabara, yomora inkomere. Ngaba ba bantu bica abandi, bagahuhura abasaza, abandi bagakuramo inda, bakica uduhinja, bagacura ibirwara bikaze n'izindi ntwaro za sekibi zo kurindagiza abana b'Imana. Ibyo byose twarangiza tukabicurira ku Mana yagowe. Nguyu shitani uza mu ishusho y'umuntu mugenzi wacu. Naho ibyago twikururiye ni cyangihe twanze kumvira umutima nama wacu utubwira uti, iki ni cyiza gikore, iki ni kibi kireke. Umutima nama wacu, ya mbuto nziza y'ingano, tukigumura ku Mana. Mu bitekerezo bibi, imigambi mibisha, ubugome mu mutima, kwikunda, uburakari, bikaza byoroheje. Nyuma y'igihe tukazabona bijyaye urubori rw'urupfu. Ngiyo shitani isamirwa mu mutima wacu, ikagenda itwangiza buhoro buhoro. Shitani biragoye kumufata n'amaboko yacu, ariko ntiyiburira, ntabura ukuntu yitera mu cyiza, nka yasazi yitera mu mata. Kandi shitani igakora vuba vuba kugira ngo ihite yigendera batarayibona. Nijoro ishobora kuza mu ishusho y'umuntu kuryoshya, akagushuka kugeza ubwo akwambuye, agakwambika ubusa. Shitani ishobora no kuza mu ishusho ry'ibitekerezo byawe bibi, byumvikane bizakuganisha ku bikorwa bibi. Umuhanga Yves Préjean ati, la haine est l'arme de l'adversaire pour anéantir et détruire. L'amour et le pardon sont frères pour bénir et reconstruire. Urwango, ikibi, birica birasenya, naho urukundo, icyiza, birakiza birubaka, byongera gusana ibyo sekibi yangije. Ingingo ya gatatu, utuntu duto tubyara ikintu kinini. Abagaragu barongera bati, urashaka ko tujya kururandura? Ati, oya, muri uko gutoranya urumamfu mutavaho murandura n'ingano. Ni koko bavandimwe,
iyo ikintu gikuze nibwo ushobora kumenya kugitoranya. No kwitonda, ibintu bito bishobora kuducanga. Muvandimwe, ibito byiza bikomeze, ibito bibi bireke bitazagukurana bigakwica. Niyo mvugo y'Umushinwa igira iti le bonheur vient de l'attention prête aux petites choses et le malheur de la négligence des petites choses. Utuntu duto twiza iyo duteranyije tuvamo kinini cyiza, naho utuntu duto ushobora gusuzugura twaba turi hamwe tukavamo umusozi w'ikibi. Ntukamere nk'aho umugore wiyemera ngo arakijijwe ngo ntanywa inzoga, ngo ahubwo yirira imbetezi, ntamenye ko ubushitani bw'inzoga buba mu mbetezi. Cyangwa nk'aho umugabo bita Mazizi uvuga ko atarya inyama ariko akanywa isosi yazo. Burya abahanga bemeza ko mu isosi y'inyama arimo intungamubiri z'inyama ziba zamanukiye ku buryo bukaze. Uko utarya inyama ariko karya igitoki cyatekanywe n'izo nyama, cyangwa ukinywera isosi yazo gusa ngo zo ntuzirya, ntaho utaniye na Mazizi. Mazizi twamugereranya n'aba basore birata ku Mana ngo ntibasambana, ngo ntibica, ngo ntibiba, ngo ntibasinda, ngo nta cyaha gikaze bakora, ngo usibye gusomana gusa, guhoberana gusa, gukorakora umugore cyangwa umugabo w'abandi gusa, nta kindi umutwaye, mbese ngo ntabwo ari ugusambana nyirizina. Nya Mazizi we, ubwo ni ubwoko bw'isosi. Uko washatse kurangiza irari ry'umubiri mu tuntu tworoheje kandi wiyorohereza, ni ubwoko bw'isosi. Uko watangiye ucura umugambi mubisha mu mutima wawe wo kuzagira umuvandimwe wawe nabi, ukamubikira umujinya, nubwo nta ntwaro cyangwa uburozi arafata ngo umwice, ariko wabitangiye, aho niho intungamubiri zirunze. Ukiyorohereza uti ngewe sinibye narimuye. Ninga kwa kundi abanyeshuri bavuga bati pas voler mais déplacer. Ni wa munyeshuri ukopera cyane ufite amayeri mu gukopera, ko ntarambuye ikaye ngo ndebe nk'ibisubizo, ahubwo nkirebera ku ruhande rwa mugenzi wanjye mu mayeri no ku buryo bworoheje. Ni ukuri ntago nkopera. None se munyeshuri, niba utakopera warege ku rupapuro rwawe ukareka urwa mugenzi wawe. Ntukibwire ko uko wateye imboni y'ijisho byoroheje. Umufaransa ati qui vole un ne vole un peu. Uwibigi abashobora kwiba n'ikimasa. Uhemuka mu byoroshye no kwitonda, abashobora no guhemuka mu bikomeye. Bavandimwe rero, ntidukamere nka Mazizi dushaka kwiyoroheza no gukemura irari ryacu ngo ntacyo bitwaye. No kwitondera bene ubwo bwoko bw'isosi. Bakristo bavandimwe, uko imungu isagarira ibishyimbo by'imbuto, ni nako urumamfu rusagarira ingano. Uko ikibi gisagararira icyiza, ni nako icyaha gisagararira inema z'Imana. Uko shitani aza akivanga mu mugambi mwiza w'Imana wo gukiza abantu, ni nako Imana irushaho kuduha amahirwe, deuxième chance, ngo irebe uko twakwisubiraho. Ntiduhere mu buja, mu bucakara bw'icyaha, ahubwo twicuze, twigorore, twigomwe ikibi, twoye gusuzugura ibyaha ngo ni bito, ngo ntacyo bitwaye. Ahubwo bavandimwe, utwo tubi twose duto duto, ibyaha twakwita ngo ni bito bito, tubirandure, ahubwo dukora utwiza twinshi, ibikorwa by'urukundo, gusenga tutarangara, la vigilance, kuba maso, kwitwara neza. Naho abandi batatubona, Imana yo iba yatubonye. Utwo twiza tudukomeze, tube twinshi, dukure muri twe kugeza ku munsi w'imperuka, ubwo Imana izaza kuducira urubanza, tuzaronka ingororano y'ijuru. Amen. Mbifurije mwese ijuru. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu. Namwe nimujye mu